icya mbere ku munsi nk'uyu nguyu w'imyaka 30 FPR imaze ivutse umuntu asubiza amaso inyuma ne mix ibintu byinshi cyane harimo mix ya emotions harimo gutekereza inzira urugendo abantu bagenze nibirebire cyane icya mbere ufasha urubyiruko ruri hano imbere ugasubiza amaso inyuma ukibuka urubyiruko nyuma y'imyaka 30 uko rwari rumeze n'uru nguru ruri aha ngaha ntabwo imyaka ari myinshi ariko byerekana intambwe abantu bamaze gutera icyo navuga ku banyarwanda mbere ya 87 nuko umuntu yavuga ko nta nation yari hari u Rwanda as a nation nta nation yari hari yo kuvuga ngo yini nation y'abanyarwanda aho bitandukaniye nuko nyuma y'imyaka 30 ubu ngubu dushobora kuba proud yo kuvuga ngo we have a nation there is hari igihugu hari igihugu there is a nation igihe cyo cy'ubuhunzi umuyobozi wa gahunda avuga abanyarwanda bari scattered muri aka karere kose dutuyemo muri Tanzania muri Uganda muri Kenya mu Burundi muri Congo n'ahandi ku isi no mu Rwanda hano abanyarwanda bari scattered nubwo bitwaga ngo bari hamwe mu gihugu kimwe ariko bari scattered abari impunzi mu gihugu cyabo za Bugesera n'ahandi abari mu gihugu kimwe ariko umuntu adashobora kuva muri komini imwe ngo ajye mu yindi agira icyo akora ibice by'abanyarwanda barimo ni ukuvuga ko igihugu as a nation ntabwo cyari gihari icyo gihe cyari ikibazo gikomeye so bimwe muri challenges FPR yari ifite ni urugamba rwo kubohora igihugu ariko no kubaka a nation igihugu kugiha identity nta identity igihugu cyari gifite wavuga ngo na identity y'u Rwanda y'abanyarwanda kuko byari byarasenyutse completely iyo urebye rero mu myaka ya 87 iyo nibuka neza natekereje 87 ibyari bihari icyo gihe je nari umusirikare nari maze imyaka nk'ine cyangwa 5 mu gisirikare nari mfite imyaka nka 26 gutyo ariko maze imyaka nk'5 mu gisirikare icyo gihe twumvaga ko hari ibikorwa byo kubohora igihugu cyacu ibyo bikorwa gese nari mbirimo ariko narumvaga nk'uko urubyiruko namwe hano muba mwumva hari ibikorwa muri FPR wenda bari babizi hari abo mbona hano bamuze itito nibo bari bazi biriho bikorwa neza ariko twarakurikiraga ikizwi nuko icyo gihe hari inyota yo kuvuga ngo abanyarwanda bagomba gushaka a nation igihugu no kucyubaka no kucyitangira SG yavuze ko abantu bakuru abasaza batsinzwe ariko wenda nge ntabwo ariko mbibona ahubwo nge mbona baratsinze kuko iyo batsindwa ntabwo ruriya rubyiruko rwavutse muri za 80 rwashoboraga kuboneka kugira ngo rwitabire kubohora igihugu nuko rwari rufite aho rukomoka nuko rwari rufite ababyeyi barureze bakarwigisha indangagaciro kandi rukitabira kubohora igihugu cyacu so abo babyeyi rero nubwo ntabwo twavuga ko batsinzwe ahubwo twavuga ko barwanya urugamba rwabo rwa preservation kurinda umuco w'abana b'abanyarwanda aho bari bari hose kandi bitoroshye murumva ukuntu bari scattered ahantu hose n'abari hano mu gihugu kugumana umuco byari bigoye kuko umuco wimakazwaga hano muri iki gihugu ni umuco mubi cyane w'inzangano wironda karere wironda koko
wari umuco mubi no kuvuga ko umunyarwanda aho yari ari hose nta muco muzima wari uhari ariko bakeya ababyeyi b'icyo gihe bashoboye kurinda umuco bakatoza abana indangagaciro nibwo havuyemo imbuto zashoboye kuza kubohora igihugu mbibuka ko muri 87 mu gihugu twarimo abana benshi cyane bataye amashuri benshi cyane senior 1 senior 2 senior 3 senior 4 senior 5 nurangije university ntaje gushaka akazi icyo gihe hari harahanze n'ibintu byo kujya gushaka akazi muri za Afrika y'epfo hari green pastures mu gihe cya apartheid abana benshi cyane n'abarangije za university bose bajya icyo gihe mu gisirikare cyari gihari mu gihugu twarimo cya Uganda kandi ukabona bakitangiye ukabona hari drive ikomeye cyane hari drive self drive hatarimo no kwinginga nta kwinginga kwabagamo ahubwo abana barwaniraga kuza mu gisirikare kandi ingorane ari nyinshi cyane so icya nyuma navugaho ku buzima bw'abanyarwanda bw'icyo gihe ni level ya resilience kwihangana resilience kugira ngo abanyarwanda basurvivinge imyaka y'ubuhunzi 30 mu bihugu barimo ntabwo ari ibintu byari byoroshye ahantu hamwe havuga abanyarwanda bari zajya kivara za nshungerezi za cyangware za toro za mushiha za bibwe ntabwo ari ahantu hari hakwiye kuba abantu ubundi survival rate yari ntoya cyane ariko kugira ngo bashobore kubaho bagere aho batekereza kubahora igihugu cyabo ni intambwe ndende cyane icyanyuma nuko ku ruhare rw'urubyiruko bwite FPR yari ifite objectives ziri political ariko ntabwo yashoboraga kuzigeraho idafite the military idafite igisirikare idakoresheje ingufu kubera ko leta yari hari y'igitugu ntabwo yashoboraga kumva ururimi rwa politiki hatabanje intambara ni ukuvuga ko FPR yagombaga kubyara RPA yari yiganje mu rubyiruko nk'uko duhora tubivuga 99% ya RPA rwari urubyiruko kuva kuri leadership kuva ku top leadership ba Red Fred His Excellency Paul Kagame ba Bunyenyezi abo bose babaye ba senior officers ba majoro kuri ku myaka 22 so urumva ko rwari urubyiruko ariko urubyiruko rutekereza big nta munsi n'umwe twabonaga abayobozi bacu bafite imyaka 22 n'itatu nine ngo tubabone nk'urubyiruko nk'abana twababonaga as leaders natwe ubwacu ntabwo twibonaga nk'abana twibonaga nk'abantu bafite ibitekerezo n'umugambi kandi tubishoboye nta gihe na gito twatekereje ko duciriritse twatekerezaga ko dufite imbaraga kandi dufite ibitekerezo so aho ngaho niho havuye rero inzira yo kubohora igihugu byarashobokaga ko FPR yahinduka ikaba nka izo ngero zindi utanga byarashobokaga byari possible ikintu kimwe gusa nicyo cyafashije FPR gye uko mbibona n'abandi bakadazi bagenzi banjye uko babibona buriya kuvangura FPR no kuvangura His Excellency biragoye cyane gutandukanya struggle ugatandukanya His Excellency na struggle na success yayo ni ibintu bigoye cyane so muri makege ku bwanje the sole role y'umuntu umwe yagize uruhare hafi 100% muri consistency y'iyi struggle yacu ari kadaz ba RPF bari bayitangiye bakuru bose ari abana b'urubyiruko bavaga hirya no hino hari igihe bavuga ngo bavuye Uganda mukibaza ko abantu bose muri Uganda bari hamwe bari banaziranye no muri Uganda abantu bari scattered bahuriye ku rugamba nk'uko
wahuriragayo nuvuye Rubumbashi nuvuye Kisangani ntabwo abantu bari baziranye wabaga Shungerezi n'uwabaga Toro n'uwabaga Ruwero n'uwabaga Nyabushozi n'uwabaga Mpororo hano ntaho bahuriraga atoro ntibari baziranye kireka wabaga barahuriye mu gisirikare cyangwa bagahurira nko mu mashuri coincidentally bagahura ariko nabo ntibari baziranye gufata abo bantu bose bavuye mu Rwanda bavuye I Congo bavuye na Congo nayo nini n'ibice bitandukanye bavuye Tanzania bavuye Burundi ukabashyira hamwe ukabashyira ku murongo inzira imwe ya politiki ukabaha discipline imwe ukabaha imyumvire imwe yari process ntabwo ari ibintu byapfuye kwizana icyo abantu bari bahuriyeho ni kimwe nakababaro n'umubabaro no kwifuza kugira igihugu ariko ibyo ntabwo biba bihagije iyo bidafite indangagaciro na discipline ibiganisha mu murongo umwe twavuye mu gisirikare twari twaramaze mu gihe kinini cyane tumaze mu myaka irenga 5 6 10 dufite imico itandukanye kugira ngo dufate umuco wa FPL w'umurongo wa FPL hakoreshejwe imbaraga nyinshi cyane hakoreshejwe imbaraga guhera muri 1991 byagiye kugera 1991 hagati tumaze gufata umurongo dushobora kuya identifyinga nka RPF dufite values za RPF dufite indangagaciro za RPF zarabaye defined ariko iyo bitaba ibyo abantu bakaza barwana gusa nubwo bafite imbaraga byashoboragaho twageraga tugatandukana n'amahame ya RPF so ni ukuvuga ko role y'umuyobozi ya leadership mu gushepinga RPF na struggle no kugeza uyu munsi buriya n'igihugu nacyo kigira umuco n'igihugu nacyo utagihaye umurongo ngo ugihe umuco nabwo kigira gutya kigatandukira kikajya hano so the role ya leadership niyo iri central muri ibi byose ibi ntago byari gushoboka hatabayeho ubuyobozi bwiza bwa RPF na cyane bushingiye kuri nyakwa chairman w'umuryango n'amateka tubwira yuko muri ku rugamba iyo mwebwe mwafataga umusirikare w'ingabo zatsinzwe mwebwe mwaramuvuraga mukamwigisha yakwemera gataha cyangwa se akakomeza urugamba ariko amateka tubwira ko iyo bafataga inkotanyi bamwicaga bicaga umusirikare w'inkotanyi ibyo ngibyo nabyo mwaduhaho ukuntu byagendaga kubera iki mwebwe mwabavuraga kandi mu Rwanda nabo ibyo byose bijyanye n'umurongo wa RPF RPF yari ifite political objectives murazizi objectives za RPF yarwaniraga uko ari 9 izo objective rero nizo zitanga umurongo nizo zitanga umurongo ikindi RPF yarwaniraga izo objectives za RPF ni ukuvuga ko RPF nk'abasirikare bagombaga kuguma mu murongo niba twaraharaniraga ubumwe bw'abanyarwanda duharanira kubaka igihugu justice n'ibindi byose ni ukuvuga ko discipline ya gisirikare nayo niko yagombaga kugenda of course ntabwo byari byoroshye ideology ya RPA na ideology ya FAR y'ingabo twarwanaga zari zitandukanye dutera twebwe umwanzi uko RPF ya defininga umwanzi yari ingabo za Habyarimana leta twarwanaga nayo ya defininga umwanzi nk'umututsi niko byari bimeze nyuma intambara ikomeje nibwo imishyikirano yaje kuba nibura leta yumva ko ivugana n'abanyarwanda ariko mbere nta nubwo yabitaga abanyarwanda ntabwo yatwitaga abanyarwanda yavugaga ko turi inyamaswa turi abantu bafite amatwi bafite imirizo bafite byose inyenzi n'andi mazina ameze gutyo niho byaturukaga ariko RPF yo
mu myumvire yayo kwari ukubohora u Rwanda n'Abanyarwanda. Nabo basirikare twarwanaga n'Abanyarwanda. Iyo bamwe badusangaga twarakoranaga. Hari abadusanze benshi cyane, hari abadusanze tutagombye kubafata ku rugamba, hari abaje, hari abizanye. Tujya no gutera hari n'abavuye mu Rwanda baraza. Ndibuka umunsi dutera tutarinjira mu gihugu, twahagaze ahantu hafi y'umupaka dupanga uko turi bwinjire. Nabonye abasirikare babiri ntarinzi, mbona bari kumwe n'abakuru, mbona bari kuri karita y'u Rwanda bereka mayira, mbwirwa ko ari abasirikare bavuye mu ngabo z'u Rwanda. Barimo witwa Kayibanda, nuba arahari agomba kuba yaravuye mu gisirikare. So ku rugamba rero icyo RPF yashakaga kwerekana ko hashobora kubakwa igihugu gihuriwemo n'Abanyarwanda, bitandukanye na politiki nyine y'ingabo za Habyarimana na Habyarimana. Bumvaga ko politiki ari yo guhezwa. Mu ikubitiro bwa mbere 1991 ntabwo habayeho gufata abasirikare ba leta. Icyo gihe muri 1990 nitwe twafatwaga ku rugamba, natwe inkomere zacu zo zafatwaga. Twe twari tutaragira imbaraga zo gufata abasirikare ba Habyarimana ku rugamba. Uwo twafashe ni umwe gusa cyangwa babiri. Umunsi wa kagitumba itariki ya mbere yo kwakira, twafashe umusirikare umwe turamurarana tugumana nawe. Ahubwo bugiye gucya nka saa 11 aradutoroka ajya ku ruhande rwabo, niwe wazanye baduteye abarasherete Fred, niwe waje abazanye. Undi musirikare twafashe ni umusirikare witwa Kapurare, turi ku nkiko mu cyumweru cya kabiri, nawe yaraje tumarana igihe, naho yari yaje kugira ngo aze gutata, arangije nawe aratoroka asubirayo. Ariko abasirikare bacu bose bafashe muri 90, abari barakomerekeye hariya muri parike bose barabicaga, nta n'umwe basigaranye. 91 tugize imbaraga dutangiye kurwana neza, nibwo twafataga inkomere zabo. Twari dufite sikibe bakaziheka abasirikare bakazijyana mu sikibe bakabavura, twagumanye nabo kugeza 93 ubwo habaga guhinduranya abasirikare ku mpande zombi. Abari barafashwe nibwo abenshi bagarutse nahangaha, abandi tugumana nabo. Buriya twagiye kurangiza urugamba 94, RPA imaze kuvanga abasirikare benshi ba XFR. Urugamba rero runarangiye nabi, niko navuga, kuko twasanze hari genocide yakorewe abatutsi, hari igihugu gitatanye, ese muri rusange cyari igihugu cyazimye, a failed state. Kongera kucyubaka byaragoranye. Abenshi bari bakiri urubyiruko, ndetse hari abasanze imiryango yabo itakiriho. Mwabashije gute kongera guhuza imbaraga z'urwo rubyiruko rwakomeretse, kabone n'ubwo igihugu kibohowe ariko basanze igihugu cyazimye n'imiryango yazimye? N'uruhe ruhare urubyiruko nabwo rwari rwarapiye rwabigizemo muri kiriya gihe cyo kongera kubaka u Rwanda? Birumvikana ko mu ntambara yose guhera 90 RPF yahuye na challenges. Nta gihe na kimwe RPF itabaye challenged. Ari 90 RPF itera abasirikare uko baje bava mu kindi gihugu binjira, ibyo bahuye nabyo ntabwo ari ibintu bari barateganyije. Ntabwo RPF for example yari yarateganyije ko izahura n'abafaransa igahanahura n'ingabo za Mobutu za Congo zaje gutabara Habyarimana. Iyo yari challenge ya mbere. Ntabwo yari yarateganyije ko izapfusha abayobozi bakuru
mungabo bakurikiranye mu gihe gitoyi ntabwo yari yarateganyije ko hazaba genocide so RPF mu rugendo rwayo rwose rwo kubohora igihugu yagiye ihura na challenges zikomeye cyane ariko challenges zikomeye aho kuyisenya no kuyica intege zarayubakaga kimwe gihe ikindi so nyuma muri 94 rero genocide ibaye iyo yari challenge ikomeye cyane nini cyane yakabaye ndetse inaniza RPF ku buryo RPF itashoboraga kuba yakomeza kubaka igihugu ariko iyo yari test ikomeye cyane kuri RPF no kumbaraga zayo icyambere even ideologically yari challenge ikomeye cyane yari ikomeye ideologically kubera ko abana benshi muri iyo myaka yabo iyo bumvaga cyangwa se bakabona bene wabo bapfuye kugira ngo ugume muri wa murongo wo kubaka igihugu ntuje mu murongo wundi wo gukora nk'ibyo bari abakoraga urumva ko aho byasabaga imbaraga zikomeye cyane ntabwo ari ibintu byari byoroshye buri iteka iyo mugiye gutangira inama z'umuryango muririmba indirimbo y'umuryango ariko naboneraho umwanya wo kubabwira uko yaje iriya ndirimbo yatangiwe n'umwana wari uvuye ikibungo aje mu nkotanyi 91 araza ari mu training wing niwe wayiririmbye bwa mbere avuye ikibungo yahoze ari ikibungo niwe wayiririmbye bwa mbere ari mu training wing arangije training ye urugamba rwa mbere yarapfuye ariko uniti zose zihita ziyifata zirayiririmba ibindirimbo y'umuryango ku buryo muri 92 cyangwa 3 muzahitito yanyibutsa igihe amashyaka yose ahurira ku murindi amashyaka yose PL PSD MDR kiriho n'andi mashyaka yose igihe ahurira ku murindi nibwo bwa mbere indirimbo y'umuryango twayiririmbye iririmbwa na unit ya 101 ariko yaraturutse ku mwana nk'uwo nguwo hari abana benshi rero abo bana rero bavuye mu miryango yabo bari mu nkotanyi bakaza guhagarika genocide urumva uko byari bimeze guhagarika genocide bagakomeza kubaka igihugu iyo ni challenge ikomeye cyane ideologically ni test ikomeye cyane kuri RPF ariko kubera ukuntu RPF yari yubatse ideologically ikomeye mu myumvire yatambutse ibyitwa sentiments ikomeza kureba igihugu imbere yacyo nyuma ya genocide cyangwa se mu guhagarika genocide of course birumvikana habaye ubwitange bukomeye cyane tujya tubivuga buriya mu guhagarika genocide nibwo RP yapfushije abasirikare benshi kurusha abo yapfushije mu myaka yindi ine yose mu bwinshi bw'abasirikare kuko nk'uko mubizi genocide yakorerwaga ahantu hose kandi ikorwa n'abantu benshi cyane intera hamwe XFR bari 70,000 abajandarume 30,000 intera hamwe zari kuri buri musozi wose no muri karitsiye yose barwana n'19,000 bya RPA 19,000 nibikeya ku gihugu cyose ku guhagarika genocide urumva ko ubwitange bwari bwinshi n'abasirikare bagapfa ari benshi cyane ariko kubera ko muri iyo myaka ine RPF yari yarakomeye cyane mu mitekerereze no myumvire yo kubaka igihugu nta challenge yashoboraga kuyibuza gukomeza birumvikana ko igihugu nyuma ya genocide cyari cyashize completely cyashize nta kintu na kimwe nta institution yari ihari ni imwe gusa cyangwa n'ebyiri hari RPF cadership na RPA
nizo institutions zari zari mu gihugu nta kindi cyari gihari nta mafaranga ntaki imbaraga rero zatubye RPF inyura muri yo phase ya genocide ikajya muri phase ya reconstruction no kubaka igihugu still ni leadership ya RPF kuba RPF yaranyuze muri ya phase y'icyenda na kane igakomeza umurongo wayo itawuteshutseho kubaka igihugu iyo ni test ikomeye cyane ni ikizamini gikomeye cyane kuri RPF yatsinze kitashoboraga gutsindwa mu buryo bworoshye cyane ariko kubera ideology ya RPF byarashobotse kandi urubyiruko birumvikana ndo rwari ruhagaritse genocide rufite responsibility ku gihugu cyose responsibility ku gihugu nta rundi rwego rwari ruhari mu gihugu RPF kadashi yari ntoya cyane nuko uvuga ko institution yari hari ni RPA gusa yahagaritse genocide niyo yakoraga local administration niyo yakoraga justice niyo yakoraga police niyo yakoraga gendarmerie niyo yakoraga izi institutions zose niho zaje kuyubakira nuko uvuga ko urwo rubyiruko rwaboye igihugu rugagarika genocide rugashyiraho stability niho ibi byose ni imyumvire tubishingiyeho nta cyaduhagarika gutera imbere kubera ko ningero zatanzwe ko nta munsi numwe guhera urugamba rwo kubohora igihugu rutangira nta munsi numwe RPF itabaye challenged ni ukuvuga ko challenges nizo mbaraga zacu ntabwo challenges tuzibonamo inzitizi ahubwo duhangana nazo zikaduha imbaraga so iyo challenge rero irabareye dutegereje ibibazo bitanu yego ndashaka ikibazo cyanjye kukibaza honarebo James Kabarebe ndashaka kubaza mu izina ry'urubyiruko ni ibihe bintu bitanu bibatera icyizere mu rubyiruko yuko ejo h'u Rwanda hakomeje kuba heza nizihe mbaraga eshanu mutubonamo mukabona dufite ubushobozi bw'uko tuzakomeza gukomeza ibyo mwubatse kandi u Rwanda rurimo kuba rwiza urakoze cyane mbajije nyakubahwa General James Kabarebe inama z'ingenzi yatugira mu guhangana no gukunda igihugu cyacu nkuko ahora abidushishikariza urakoze cyane ikibazo nge namubaza byo rero byose umuntu ari mu rugamba ruhora igihugu ku munota wa mbere bakagira ibyago agapfusha uwo barangaje imbere ese ni iki bakoresheje kidasanzwe cyatumye abasekere batoya kugira ngo babyakire bakomeze urugamba kandi bagere ku ntego bari barihaye basubiza ibibazo hanyuma munaduye n'umwanzuro w'ikiganiro barakoze ababajije ibibazo byose byenda gusa uretse ikibazo kimwe hari uwabajije ngo ibintu bitanga icyizere nka bitanu by'uko urubyiruko rw'iki gihugu turubona nuko rwakomeza iyi struggle yo kubaka igihugu cyacu icyizere kirahari RPF bafite icyizere igihugu kibafite icyizere leadership his excellence bafite icyizere uroro y'urubyiruko kugeza ubu ngubu iragaragara dufite urubyiruko ruri vibrant ubona rufite inyota rushaka kubaka igihugu cyacu nge nabitangaho testimony ngiye mu matorero menshi cyane atandukanye aho mpurira n'urubyiruko ariko icyonze nuko urubyiruko rw'iki gihe kimwe n'urubyiruko rwo muri za 90 haraho bihuriye n'urw'iki gihe urubwiye uti nimuhaguruke igihugu cyagize ikibazo duhangane nacyo genzi ku rubyiruko rwacu rwahaguruka rwose ni ibintu bigaragara urubyiruko rwacu ruri mobilized ruri motivated
ariko hari n'ibibazo gukorwa byinshi cyane bitanga umusinge waho urubyiruko rw'ubu ngubu rwacu rwahera rukomeza kubaka igihugu mu areas zitandukanye nyinshi cyane z'ubukungu bw'igihugu n'ibindi. Umusingi rero umaze kubakwa utanga icyizere ku rubyiruko, utanga icyizere cyo gukomeza urugamba rwo kubaka igihugu. Uretse ko tere iratandukanye, tere ya 90 na tere y'ubu ngubu ni tere zitandukanye. 90 objective yari imwe gusa, kwari kwitanga, gutanga amaraso ukarwana ugatanga ubuzima, abapfuye bagapfa, abakomeje bagakomeza, rwari urugamba nyine. Ubu rero urugamba rwo kubaka igihugu ruri complex, ruri complicated. Kubaka ekonomi y'igihugu, kubaka umuco w'igihugu, kubaka ideology y'igihugu biri complicated, ariko na tools nazo zirahari nyinshi cyane, zimwe ni izingizi bari bakoresha n'izindi. Ni ukuvuga ko urubyiruko rwacu rufite means nyinshi cyane, ariko igisabwa ni discipline. Ni discipline ni ugutekereza, ni ugutekereza wicaye ugatekereza ukadefininga neza igihugu cyawe aho kiri naho kigana, ukareba means zira available zatanzwe n'igihugu, zubatswe n'igihugu, amahirwe ahari, wakuramo solution yo gukomeza nyine kubaka igihugu. Discipline niyo ya ngombwa cyane. Discipline ku rubyiruko SG yayivuze, discipline ni umusingi ukomeye cyane. Buriya icyageze RPA kugira ngo irwane urugamba irurangize, ihagarike genocide, post genocide, ensuring stability y'igihugu no kugeza uyu munsi ni discipline. Kandi discipline yubatswe ijya muri institution, iba institutionalized. Mu rubyiruko rero dukeneye kubaka discipline iri institutionalized mu rubyiruko. Mu rubyiruko kubaha, kubahana. RPA yakuraga reference kuri RPF no kugeza uyu munsi ntacyo nakora nka minister ntabanje kumenya RPF iki gitekerezaho. Ngomba kubaza SG RPF iratekereza iki kuri ibi ngibi. Ku rugamba muri za 1992 aba basini ya kadazi bose ba RPF His Excellency yabazanye ku rugamba, abazana ku murindi bamuze ititu, abaha abasirikare babigisha imbunda, ba SG bajya mu ishuri rya gisirikare rya Karama. Ariko uwitwaga commissioner wese wa RPF, umusirikare wese ku rugamba na senior commanders abayoboraga mobile forces na members ba high command, iyo yahuraga na commissioner wa RPF yamuteraga isaluti. Nubu niko bimeze aba Clarisse turabubaha cyane. Kuko commissioner wa RPF abari ahagarariye RPF ntabwo ubona ngo ni Clarisse, ubona RPF. So iyo discipline rero, iyo discipline, buriya discipline ni ikintu gikomeye cyane, niyo value ikomeye mu bintu byose, itanga umurongo w'ibindi byose. Uyo igihugu gifite a disciplined youth ntacyo kitageraho. Ideological clarity ni uyikura ubuhanga, ubushakashatsi, guteza imbere igihugu, kugiharanira, kukirwanira, byose bituruka kuri discipline. Ideology nziza ituruka kuri discipline. So nimugira discipline rero, bya bintu uvuga bitanga icyizere, twebwe tubonye urubyiruko rwacu rufite discipline tumenya ko future y'igihugu ari nziza. Atari rwa rubyiruko rujya mu mihanda SG yavugaga rugira guteru, no, urubyiruko rufite discipline, rufite uburere. Iyo niyo ntwaro ikomeye cyane. Ikindi kibazo gitandukanye n'ibindi babajije ni ikibazo cyo gupfusha abayobozi ku rugamba. Gupfusha abayobozi ku rugamba birumvikana, buriya kiongozi yapfuye ku rugamba hari igihungabana. Usibye na Red Fred
buriya twagiye dupfusha n'abandi bayobozi benshi cyane buriya hari abayobozi benshi commanders batandukanye ba beza cyane mu bitero byose byabaga buriya nta gitero kitutapfushaga kamanda icyo gihe rero unity cyangwa abasirikare bayoborwa bagira mwakantu ariko RPF cyangwa RPA yatandukanyaga umuntu ku rugamba na objective abantu barwanira je nibuka Red Fred apfuye ntabwo abantu benshi babimenye ntabwo babimenye nta abantu benshi babimenye byarahishwe byamenywe n'abantu bakiya cyane ariko gende mu babimenye uwo munsi ariko ku bwanje ku giti cyanje nabandi twari kumwe ntabwo nge nabonye hariho guhungabana no nge nabwiye abo twari kumwe narabwiye okay arapfuye ariko iyi ni challenge kuri twe therefore tugomba gukomeza urugamba byanze bikunze kandi nabandi niko babyumvaga ariko ikindi amaze gupfa of course abantu bari reflectinze bose icyifuzo cyari uko his excellence yahita agarukaho yarari muri Amerika yiga buri muntu wese yumvaga ari icyifuzo afite mu minsi mikeya tugira amahirwe tubona aragarutse ku buryo n'ibibazo byari byatangiye kugaragara byinshi cyane byahise birangira uretse ku bibazo byo twatangiranye nabyo tugitangira tukinjira mu Rwanda twatangiranye n'ibibazo bikomeye ariko nta gap nimwe ya leadership yabaye ku buryo his excellence yahise ibintu byose abishyira ku murongo kandi yarategerejwe na benshi cyane ni nacyo kizere cyari gihari nyuma y'ibyo bibazo byose ikibazo cya Munyaneza sinacyumvise neza ariko yavuze ukuntu abanyarwanda bare scattered icyamotivatinze urubyiruko icyamotivatinze urubyiruko ni ibibazo abantu bari bafite nkuko twabivuze tugitangira abanyarwanda bari bafite ibibazo byinshi cyane haba bari mu Rwanda haba n'ahandi icyo nicyo cyabahuje ariko RPF yazanye ikintu cya objectives muraje mwari mufite ibibazo hirya no hino aho mwaturukaga mu buhunzi ariko dore icyo turwanira niki biratandukanye abantu kuvaho bavuye bitabiriye rugamba burimo afite ibitekerezo bye nakababaroke ariko mwageraho ngaho objectives zikabazimo hakaba discipline hakaba ideological clarity hakaba kirazira hakaba ibyo amahame mugomba kwemeza hakaba values mwese mugakurikira ibyo rero nibyo byashoboye gushyira abantu hamwe ngira ngo message umuntu yahora urubyiruko rwa RPF n'urubyiruko rw'u Rwanda muri rusange one nuko mufite amahirwe opportunity kandi yavuye kure cyane yavuye ku mvune zitoroshye umuntu atasubira mu bungubu rimwe na rimwe nibwo tubyibuka nka nkubu nibwo umuntu aterera amaso inyuma ukibuka abana bangana namwe basigaye hariya mu Mutara ukibuka abana bangana namwe basigaye ku ma defense atagira ingano bari scattered hari nubu ngubu ejo bundi duhe bakora imihanda ya Kagitumba Kayonza bagenda bacukura bagakoreza za mukotanyi twirwa duhamba hari ya Kanono ariko iyo sacrifice yabaye ntabwo ishobora kugendera ubusa ntabwo yaba ubusa kuko abana bangana namwe they didn't quit ntabwo bahunze kandi mu conditions zikomeye cyane zitoroshye nibuka hari nko mu rugano araho twaciye dusanga umwana arahagaze n'imbunda ye urugondo rwamufashe mu mavi akana gato cyane gafite nk'imyaka 18 ukibaza ugashaka kumubaza impamvu ahagaze naho yapfuye kera amaze nk'icyumweru kubera ko hakonje ntabwo yaboze arumye araho ngaho
ariko abamureba bagakomeza intambara ntibahunge. Ntabwo rero abantu baba baraciye buri ibyo ngo muri stability muri uyu musije wubatswe muri aho tugeze ngo urubyiruko rw'ubu ngubu ngo rube rwahunga ngo rwahunga za challenge navugaga. No, izi challenge zihari ntabwo wazihunga. Ni challenge nziza cyane, ntabwo ari challenge nk'izo abantu banyuzemo, kandi means na ways zirahari zo gushobora guhangana n'ibyo bibazo. Nibyo bibazo nk'ubu u Rwanda in the next 20, 30, 40 years tutabaye a middle class economy yabiri betrayal ku gihugu cyanyu, kuri uru rubyiruko rufite everything including the current leadership. Murakoze.